naguhamagaye mama gendaga hariya harugurura heze ibishimo wekere wari wapokeye eh nagapuka ngakari impunzi zitombwe dukunze gushimira Ezayi 61 kuba baratekereje kudusura umwanya umeze gutya mu by'ukuri turi mu mwanya ukomeye ariko kandi ntiducitse umutima ntidukutse umutima ntiducitse n'intege kuko dufite Imana tukanagira nama ibyo byose Imana hamwe namwe abana bacu batuye hirya muradushize mudushubijemo intege kandi mudushikamishije umutima tukaba tubashimiye byimazeyo mwize na impunzi z'akarere k'Itumbwe ziteraniye ahantu tukaba tubashimiye Imana ngo ibaduhere umugisha kandi ibakomeze muri za gahunda mufite zo gukomeza gusura impunzi. This is Isaiah 61. We thank God we are in the middle. My name is Marori Diedonde. I'm a program manager, coordinator of Isaiah 61. We have think just to come and bring this support for the displaced of the high plateau. But we started by the high plateau of Itombwe, where we have assisted more than 170 households. It was not easy just to call everybody just to come, but we tried just to do our best just to support. As you have seen, we have bring flour maize, we have seen beans, we have seen sugar, so that we have bring all of this for these displaced people. As you can see, these young men, there are women, widows, orphans, and these displaced people are receiving this food, but we are calling international NGOs, we are calling volunteers just to come and bring support for this. imurenge.com